Umva ko warebye filimi nyinshi, iyo ni karahabutaka. University Life. Banyarwanda, Banyarwandakazi, Queen TV Show ni banger after banger. Kimeze gite? Nawe urabyumva nyine. Queen yisanze muri university, ariko nta buryo bufatika afite. Umushinga wamwemereye kumwishyurira birangiye umwemereye kumwishyura ishuri gusa. Ese ubuzima bw'uyu mujyi araza kuwubamo gute? Oh, kare muri twa twana dushyashya. Babivuze ukuri koko, icyaro ni cyiza kandi gitanga amahoro. Umujyi Queen kumucanze, nta yandi mahitamo afite usibye gushaka icumbi. Man, hari ikintu nigeze ngusaba? Abo yita inshuti ze ni nabo banzi be, nta muhe na nkeya bamufitiye. Ese ibi ntibyaba bigiye kuba bibi kurushaho? Urukundo rujyaho rushaka. Queen yisanze ari gukunda Moyize, kandi Moyize ni ikirara. Ese tunazihanganira kubona Queen akundana na Moyize kandi abizi ko ari ikirara? Ubuzima bw'ishuri twese turabuzi, tububamo bitandukanye ku bw'ubuzima, imibereho, ubukene cyangwa se aho duturuka. Ndumva ushaka gukora koperative, ariko Ujya imbere. Toni nubwo abana n'umukobwa ntacyo bakora pe, ahubwo ni ubuzima bwa university. Ese koko ni ubuzima bwa university? Kurikirana filimi University Life kuri Queen TV Show. Kore subscribe itazagucika, cyangwa muri comment ya mbere twayipininze. Dutekereze cyane, tuvuge ngo Kamarade ni muntu ki? Kamarade ashobora kuba afite ikindi kintu atwihishemo inyuma. Ese Fabi, ko Ibibazo kuza kwihindura umukozi, ibyo bivaho. Reba uba ugeze kudutera ubwoba, ngaho yaragukonyoye, burira inzu, bagira ibiki n'ibiki. Kamarade ubona ari umuntu usanzwe? Ubwo se Fabi, ko ari wajya kuganira na mama kera? Ntabwo wenda yaba yarakubwiye ko hari ibintu bagenderagamo, wenda ku buryo turimo turabizira? Ari ngewe cyane cyane urimo uragenda ubizira. Ikibazo kimwe kiravuka, umva kijya kurangira ibindi bitatu byashibutse, nabitema hakaza bitandatu. Nta Buri munsi, buri munsi, buri munsi. Kanamba, Bigira reka gute? nkubwire, ntihakajye ibibazo bivuka ngo utangire kugereka ibindi. Nta bindi bagenderagamo. Tuyobeye ko turi abanyabyaha, ariko uyobeye ibyo dukora. Reka rimwe na rimwe tujye tunarira, reka twakoze byinshi bibi. Ariko se hari ubwo, reka ngo ibyo byose twabikora ari uko bigenze gute? Ari uko badushotoye, Fabi? None ko twicarira hano, najya kubona nkabona ibyo byose biraje, noneho nicare gutya gusa. None se nyine ikibazo iyo kije ugomba kuza ukarwana nacyo. Reba nk'uriya mugore twafungiye muri kiriya cyumba, tugomba kumuhana, noneho akatubwira buri kimwe cyose, uburyo Kamarade ni muntu ki, ni igiki, noneho tumenye n'ibyo turi kurwana nabyo, kuko twebwe turi kurwana tutazi umwanzi wacu ngo ninde. Umwanzi wacu ni Kamarade, umwanzi wacu ni Emili, umwanzi wacu noneho ndimo ndareba uyu mwana wanjye Anita. Sinzi ikintu cyo gukora kugeza ubu ngubu. Filime yicumye. Uvuganye na mama Iribagiza se? Muravuganye? Turavuganye. Akubwiye? Umugore wanjye Barugema baramufashe. Yewe, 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 ni mpari? Baramufashe. Ariko Warugema? Baramufashe, ngo bamukingiraniye mu cyumba, birirwa bamukubita umunsi wose, ngo birirwa bamukubita umunsi wose, amanywa nijoro. Bamwe bageze arambwira ati ari mu buzima bubi bukomeye cyane. None ngiye kujyayo. Kamara, buretse, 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 buretse cyane. Ngiye kujyayo, mana. Reka dutekereze neza. Nta byo gutekereza bindi biri hano. Gereza. Turategereza iki, man? Baraba bamwishe, man. Rugema ntabwo yamufata ngo None se amuhetse. kujyayo utekereza ko ari cyo gisubizo? Mana, ndwane. Ugiyeyo nawe Turwane. bakagufata. Man, nta kibazo, nta kibazo, man, nta Buretse gatoya. Byanze bikunze hari ikintu kiri buze kuba mu mwanya muto. Utekereza ko gufata umugore wawe atari wowe bashaka? Ntacyo bambone, ariko bandekere umugore basagende. Niba ari njye bashaka, nta kibazo, ariko umugore wanjye agende. Kamara, urabizi ko ibintu byose dukora tubanza tukabipanga. Nta gihe ariko dufite. Ikihe gihe se? Ikihe gihe? None se duhubuke tujyeyo? Bakunzi b'inzira y'umusaraba, bashuje aho muherereye hose, mwabashije kubona ko ahangaha ibintu turi kimwe. Mwabashije kubona ko Isimbi yemeye kuba yaryamana n'uyu mugabo ngo ni shitani, cyane yuko Isimbi avuze ati: "Ibyo wambwiye byose ndabyemeye." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kuba byahindutse? Noneho kanga ibintu bigiye kuba byaryoha. Ndagira ngo nawe ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwire Isimbi, ugire inama umugira, kubera ko muri kubona ko Isimbi byamucanze, muri kubona ko Isimbi byamurenze, muri kubona ko Isimbi yabuze icyakora, cyane yuko ahangaha muri kubona ko Isimbi atangiye kwishinja amakosa, ndetse Isimbi atangiye kuvuga ati: "Ibi byose byabaye ko umwana wanjye yarabuze, ni njye wabiteye, kuko nanze kuba namutanga nkamuha papa we. Rero ibi byose biri kuba ni njye wabiteye." Se noneho bigiye kuba byagenda bite? Isimbi agiye kuba yakomera ku buryamana n'uyu mugabo. Nyabuneka rero ndagira ngo ujye muri comment umugire inama y'ikintu yakora kugira ngo abone umwana we ataryamanye n'uyu mugabo, kuko uno mugabo ngo ni shitani, ushobora gusanga afite n'ibigwara yigoreye cyangwa akaba yanamutera indi nda. Urumva ko byaba ari ikosa rikomeye cyane cyane, kandi uno mugabo ngo ni shitani ashobora kuba adafite n'umwana we, Simba yaranamugurisha, akaba ari kubeshya Simba kugira ngo baryamane, nurangiza amubwira ati: "Nta mwana mfite." Se noneho bigiye kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kuba byahindutse? Kino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Benshi mwasigaye amatsiko, ndetse ni benshi mwasigaye bigiye kuba byagenda. Gusa agiye kuba namara amatsiko, kandi igiye kuba nabwira ibyabashije kuba byakurikira byose. Nimugeze aha ngaha bwa mbere, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri iyo buto yanditseho subscribe aho hasi, ubundi ukajya muri comment ukagira ijambo rimwe ubwira Simba, cyangwa ukagira igitekerezo uduha kugira ngo ibintu birusheho kugenda biryoha, ndetse dukomeze kugenda tuganira neza kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Kubona ko n'akangaha ngo bitangira ntambara, ndetse na Fabiola nabo bamajije kuba bafata umwanzuro ukomeye cyane, ndetse bamajije kuvuga yuko na Anita nawe ari umwanzuro ukomeye cyane, ndetse kubera ko amwe amajije kubona akanga ubita Ari nawe yaraka, ndetse Ari yababwiye ati: "Nzabica, ndetse nimutama amafaranga yanjye yose mwese nzabica, nishake nzajye gupfira muri gereza, ariko namwe nzi ko nabarimbuye." Ese noneho bigiye kugira gute kanga? Navuga ko nyina ntambara navuze ko na Anita nawe wabaye umwanzi wabo, ndetse Anita nawe bagiye gutangira kumuhiga. Bigiye kuba byagenda bite noneho ko navuga ko Kamade ndetse na Emile nabo bagiye kuza ahangaha kwa Rugingo, ndetse Kamade na Emile bagiye kuba bakwataka ahangaha kwa Rugingo kugira ngo babashe kuba babona Kamarade abashe kuba yabona umugore we? Ese Kamarade ari bwaze kubona umugore we? N'amatsiko ni menshi, kandi nawe uri kubaza koko niba ari bwaze kuba yamubona. Gusa ndetse n'ibindi byinshi byose uri kwibaza byose ngiye kubona kubwira, ndetse ngiye no kuba nakubona amatsiko, ndetse ngiye no kuba nakubwira agashya kabashije kuba kagaragara ubwo ino filime yari iri gukinwa. Nyamuneka rero ndagira ngo nawe ukande kuri subscribe, nurangiza ujye muri comment ugire inama ugira Isimu. Niba udafite ikintu cyo kuba wabwira Isimu cyangwa inama wamugira, ujye muri comment ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo utwereke ko nawe ukunda ino filime nziza, kandi wifuza yuko urukundo rwa Isimbi akunda umwana we rwatsinda, kuko Isimbi murabizi ko yakoze buri kimwe cyose, kandi murabizi ko yiteguye no kuba yakora buri kimwe cyose kugira ngo abashe kuba yabona umwana. Ese noneho bigiye kugenda gute ko ari benshi mufite agahinda, ko ari benshi mufite amatsiko, ndetse ko ari benshi muri kubaza muvuga ati: "Noneho biraza kugenda gute?" Gusa mugiye kubona ko noneho ahangaha ibintu bigiye kurya, ndetse mugiye kubona ko Isimbi agiye kuba yajya kuri polisi, ubundi akajya gutanga ikirego, akajya kuvuga ibyabaye byose. Ese Isimbi azabasha kuba yabona umwana we? Ahangaha muri kubona ko ibintu bitoroshye, kandi muri kubona ko agahinda kamurenze, ndetse amarira yamubanye menshi, ndetse ari kurira ubudahura. Noneho biraza kuba byagenda bite ko ari benshi muba mufite amatsiko, ndetse ko ari benshi mwasigaye muvuga ati: "Isimbi, ibintu ugiye gukora ni ibiki? Isimbi, kuba ugiye kuryamana n'uyu mugabo ngo ni shitani, ugiye kuba wakora ikosa rikomeye cyane." Ufite amatsiko, ndetse wowe ukomeje kubaza uvuga ati: "Isimbi, ibintu ugiye gukora ni ibiki?" Ugiye kubona kango bita Isimbi agiye kuba yabatungura cyane, ndetse Isimbi agiye kuba yakora agashya ku buryo benshi muri bwaza kuba mwatungurwa n'agashya Isimbi agiye kuba yakora. Cyane yuko Isimbi agiye kuba yakora agashya ku buryo uno mugabo ngo ni shitani ari bwaze nawe kugira ubwo, ndetse ari bwaze gushaka uko ahunga, gusa bitari bwaze kuba byamukundira. Nyaboneka nawe amatsiko ni menshi, nawe uri kwibaza ukuntu Isimbi ari bwaze kuba yabigenza. Gusa ugiye kubona ko Isimbi agiye kuba yabatungura cyane, kandi benshi muri bwaze kuba mwakwishimira ibintu Isimbi agiye kuba yakora, cyane yuko atari benshi mwishimiye yuko Isimbi yaryamana n'uyu mugabo, ndetse ari benshi muri kuvuga ati: "Isimbi, ibintu ugiye gukora ni ibiki? Isimbi, nturyamane n'uyu mugabo." Gusa mugiye kubona ko Isimbi agiye kuba yakora agashya, ndetse ari byo benshi muraza kwishimira kubona Isimbi akoze agashya. Ese noneho bigiye kugenda gute kanga mumajije kubona ko umugore wa Kamade ari ahangaha kwa Rugengo, ndetse umugore wa Kamade bakunda kwita Rusi, nyiramwumvishe ko yitwa Rusi, umugore wa Kamade abantu mutari muzi izina rye bamwita Rusi, ngira ngo benshi mwagiye muryumva. Mubonye kanga w'umugore Kamarade nawe ibintu bitoroshye, mwamajije kubona ko nawe ari gutabaza avuze induru, avuga yuko amaze igihe kirekire atarya, ndetse amaze igihe kirekire atabona amazi. Ngira ngo kanga wita mama Iribagiza nawe byamuteye agahinda, ndetse mama Iribagiza byamubaje cyane. Gusa mama Iribagiza yamubwiye ati: "Ibi narabikubwiraga kuba warakoreraga Rugemwe, Rugemwe n'umugambanyi." Ngira ngo ubonye ko hanga mama Iribagiza yigeze kubimubwira, ngira ngo mwese murabizi ko mama Iribagiza yigeze kumubwira ati: "Rugemwe uri gukorera Rugemwe n'umugome, Rugemwe n'umwicanyi, Rugemwe n'umugome mubi cyane." Ngira ngo mubonye ko ahangaha mama Iribagiza yigeze kuba yabibwira uno mugore Akamada, amubwira ati: "Ibintu uri gukorana ibiki?" Ngira ngo ugeze kubona ko bigeze no gushwana, bakamera ngo batari kumvikana, kubera ko ahangaha navuga ko umugore wa Kamarade yari ari gukorera Rugemwe, kandi ahangaha mama Iribagiza nawe yari ari kugira ngo abashe kuba yagwanya Rugemwe, ndetse abashe kuba yabona imitungo ye. Gusa nkabonaga ko ahangaha uno mugore wa Kamarade ari we wari kuburana Rugemwe, ndetse ari we wari kuburana Rugemwe kugira ngo azabashe kuba yatwara imitungo y'uyu mugore ya mama Iribagiza. Ese noneho bigiye kugenda gute kanga no ibintu bigiye kurya? Noneho kino filime yacu igiye kuba yagiye iryoshye cyane, ko Kamarade ndetse Emile bagiye kuba bakora gake, ndetse Kamarade na Emile bagiye kuba baza ahangaha kwa Rugema, bagiye kuba baza gucikisha uno mugore. Noneho biraza kuba byagenda bite se? Noneho Rugema ari bwaze kuba yabitwara, ari byabyitwaramo gute? Rugema ari bwaze kuba yabigenza gute? Gusa abonye nubwo bari kubipanga, abonye ko bafite ubwoba, ndetse abonye ko Emile yamubwiye ati: "Tureke guhubuka tujya kwa Rugemwa, tumanze tubitekerezo, tumanze tunabipanga, kuko dushobora kujya kwa Rugemwa ugasanga Rugemwa afite n'imbunda." Cyane yuko navuga ko Emile we afite ubwoba yuko Rugemwa yaba afite imbunda, cyane yuko mwabonye ko ahangaha wita Emile yarashwe, ndetse yarashwe na Are, kandi Are murabizi ko ari inshuti yo kwa Rugemwa. Rero navuga ko ahangaha wita Emile nawe afite ubwoba, ndetse afite n'impungenge yuko Rugemwa basanga afite imbunda kandi kuko mwabonye ko Rugemwa yari ari gutira imbunda, aravuga ati: "Wazambabura ukantiza ku mbunda yawe nzajye kugira ikintu nikorera mu ishyamba." Urumva ko rero bashobora kwataka kwa Rugemwa bagasanga Rugemwa afite imbunda, ubundi Rugemwa akabica, cyane yuko Rugemwa afite umujinya ndetse n'inzika, ashaka kuba yagira gutya akivugana Kamarade ndetse n'Emile. Ngo ubonye ko yabahigiye, akavuga ati: "Ibintu mwankoreye namwe ngomba kuba nabihoreraho, uko byagenda kose ngomba kuba nakwihorera." Ese noneho bigiye kugenda gute kangaha ibintu bigiye kurya? Noneho kino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, ndetse ibyo bishe mumaze igihe kirekire mushaka kubona, ndetse ibyo bishe mumaze igihe kirekire mufitiye amatsiko, mugiye gutangira kubona, kandi mugiye kubona ko noneho ino filime yacu igiye kuba yakwerekeza ku musozo. Ndetse navuga ko ahangaha ibintu bigiye kuba byagaragaramo noneho ari udushya gusa, ndetse benshi mugiye kuba mwasiga, ndetse benshi mugiye kubona ko na Rugemwa nawe bigiye kuba byarangira. Mbere yuko dukomeza, nagira ngo manze nkwereke agafilime kari guca ibintu, ndetse ari agafilime keza cyane, dore ko ari agafilime kagiye gutangira gusohoka mu minsi mike. Ako ni agafilime keza cyane ku bantu mwakunze ino filime ziri musanze mugakunda, ni filime bita Ugwibanga. Iyi nayo ntizagucike, ni filime nziza cyane, ndetse ni filime igiye gutangira gusohoka mu minsi mike cyane. Nyamuneka rero nawe nyarukiraho ubashe kuba wakanda subscribe, ubundi umunsi yasohotse uzabashe kuba wayibona, ndetse uzabashe kuba wayibona mu wa mbere, kuko ni filime nziza cyane, ndetse ni filime abenshi bari kuguma kwirahira cyane. Ese noneho bizagenda bitanga muri ino filime Inzira y'Umusaraba, ko twabonye ko Iribagiza nawe afite ubwoba bwo kuba yajya kubwira Cyusa ibyo agiye kuba yakora, ndetse afite ubwoba bwo kuba yajya kubwira Cyusa yuko agiye kuba yazana musaza we ahanga? Ese Cyusa ari bwaze kuba yabyemera? Cyane yuko Cyusa nubwo yabyanga, Iribagiza ashobora gushaka ukuntu abikora, cyane yuko ino nzu, nubwo Cyusa aba yigira biriya byose, nubwo Cyusa aba yikina biriya byose, nubwo Cyusa abaca inyuma Iribagiza ndetse abakorera amakosa menshi Iribagiza, ino nzu babamo ni iya Iribagiza, ndetse ni iy'umuryango wo kwa Iribagiza, kuko mwabonye ko Rugemwe ubwo yazaga kwishyuza avuga ati: "Muzamvire mu nzu muvanga mugeni." Ngira ngo ubonye ko Iribagiza yaza akabwira Rugemwe ati: "Iyi nzu ni imitungo yacu, rero ibyo uri kwigira byose ngo tuvemo ntaho tuzigira tujye." Ese noneho bigiye kugenda gute? Iribagiza rero azabasha kuba yabona musaza we, cyane ko mwumvishe ko musaza wa Iribagiza bahamagaye Iribagiza bamubwira ati: "Gasaza kawe gatoya kari kugenda ubu ngubu, barakirukanye, aho kabaga ntabwo kakihaba, barakirukanye." Ese bigiye kugenda gute? Iribagiza rero bwaze kuba yakabona? Ese Cyusa ko ahanga bita Iribagiza avuze ati: "Ngiye kuba nashaka uko mbiganiza Cyusa," Cyusa ari bwaze kuba yabyemera? Kandi benshi mwarabonye ukuntu Cyusa yahindutse, ndetse benshi mwarabonye ubugome bwa Cyusa, ndetse mwarabonye ko Cyusa nta keza kagira. Ngo benshi mwagiye mubabazwa n'imyitwarire ya Cyusa, ndetse benshi mugenda mubabazwa n'uburyo Cyusa yagiye acamo inyuma Iribagiza. Nyamwabonye ibintu Cyusa yagiye akora, ndetse mwabonye ubugome Cyusa yagiye akora Iribagiza, amagambo mabi amusesereza, amagambo mabi yateraga agahinda Iribagiza, ndetse Iribagiza byatumaga arira, ndetse mwabonye ko Iribagiza ubu ngubu yiyakiriye. Navuga ko amarira ameze nk'aho yamushyizemo, ku buryo asigaye abona Cyusa amuca inyuma akabona nta bintu birenze, akabona ni ibintu bisanzwe. Ese noneho Cyusa azabasha kuba yasaba imbabazi Iribagiza? Ese Iribagiza azaha imbabazi Cyusa? Nawe jya muri comment tubwire ati: "Ndi kumva Iribagiza akwiye kuba yaha imbabazi Cyusa." Umunsi Cyusa yaje gusaba imbabazi, wowe uri kumva Iribagiza akwiye kuba yagira gutya agabwira Cyusa ati: "Ndakubabariye, ngo uhaye imbabazi," cyangwa uri kumva Cyusa adakwiye kuba yahabwa imbabazi? Cyane yuko Umunyarwanda yavuze ati: "Umuntu asiga ikimwirukamo ariko ntagacike kimwe ikimurimo." Ese noneho bigiye kugenda gute kanga? Mwabonye ko Cyusa nawe ari umugome, ndetse mwabonye ko Cyusa asigaye aca inyuma Iribagiza, ku buryo Iribagiza nawe yagize gutya agakura muri net akabyibona, cyane yuko navuga ko Iribagiza nawe asigaye yarahumutse, ndetse Iribagiza asigaye areba n'amaso ye abiri. Murabizi ko benshi mwe mwababaye, ndetse benshi mwe mwagize agahinda muvuga ati: "Iribagiza kuba yabaye impumyi ni ibintu bibabaje cyane," ndetse benshi byabateye agahinda gakomeye cyane. Gusa mwabashije kubona ko Iribagiza noneho yabashije kuba yanywa umuti, ndetse umuti wazanye na dogiteri yabashije kuba yaha umuti Kamarade, ubundi Kamarade abasha kuba yaha Iribagiza. Iribagiza arangije awunywa umuntu, maze Iribagiza abasha kuba yamuha. Gusa Iribagiza ubwo yabwiraga Kamarade ati: "Nk'ubu ndimo nareba nahumutse," angira ngumvishe kanga Kamarade yamubwiye ati: "Ntihagire umuntu n'umwe ubibwira, ahubwo ubicece kubigira ibanga. Cyusa uzamufate ari mu gikorwa, uzamubone gutyo, umurebe n'amaso yawe abiri, umubwire yuko uri kumureba, maze urebe uburyo azifata, ndetse urebe ukuntu Cyusa azabasha kuba yaseba." Ese Cyusa azabasha kuba yakwisura nanamuka amenye yuko Iribagiza amutse, nanamuka amenye yuko Iribagiza asigaye ari kureba Cyusa, azabasha kuba yaca bugufi, ndabwira Iribagiza ati: "Narakosheje, mbabarira, nciye bugufi imbere, mbabarira"? Ese Iribagiza azabasha kubona imbaraga zo guha, azabasha kubona imbaraga zo kuvuga amagambo avuga? Avuga ati ndakubabariye. Mubizi neza ibintu Cyusa yagiye akorera bageze ndetse n'ubugome Cyusa yagiye amukorera. Agira mwabonye amagambo yageraga amubwira ati umuryango wanyu ntera umwaku, ndakwanga, sinyigukunda. Agira ibyo byose murabizi, ndetse benshi byagiye bibabaza, ndetse benshi mukajya muri comment mukandika muvuga ati Cyusa waribagiye, Cyusa ibintu gukora ntabwo ari byo. Gusa mugiye kubona ko noneho ahangaha ibintu bigiye kurya, ndetse mugiye kubona ko ino filime ibyo benshi mwe mwiteguye, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire muvuga ati tuzayibona ryari se, bizazamo ryari ese, ino filime izarangira ryari, ndetse n'ibindi byinshi byose mugiye kubona ko bigiye gutangira kugaragaramo, ndetse mugiye kubona yuko ahangana Rugemwe nawe ibyo ari kwigira byose, ndetse Rugemwe ibyo ari kwikina byose, ndetse ibidega byose Rugemwe ari kugenda akora. Navuga ko ahangaha bigiye kuba byamugaragara, ndetse navuga ko uno mu maître, ndetse navuga ko ari we hajya ndaryibagiwe, ariko hari na amenye nashonje kabisa kugira ngo nibagirwe izina aho, kuko hari igihe ibi bintu tuba dukora nza mbabwira ibyabashije kuba byakurikiraho, kubera ko amazina menshi njya mbyenda nyaza, ugasanga rimwe ndi kugenda byibagirwa, kuko mba mfite stress nyinshi nakuye kuri set. Ubu ngubu nibwo tuvuye gushootinga ino filime z'umusaraba, tuvuye gukina episode ya 91. Gusa urumva ntago meze neza kabisa. Urumva ibintu mba narushye cyane, nkavuga ati nubwo narushye ntago nabura kuza kubabwira ibyabashije kuba byakurikira, ndetse nkababwira ukuntu bigiye kugenda, kuko mwagiye munyereka urukundo rwanyu mukanda subscribe nkabibona. Navuze ati rero nanjye ubu bantu mwakanze subscribe, ndetse mugakomeza kugenda mujya muri comment mukampa igitekerezo cyanyu, ndetse mukambwira ko mubyumva, ndetse ibitekerezo byanyu mugenda mutanga aribyo ngenda nifashisha, nkabasha kuba natanga igitekerezo cy'ukuntu ino filime igomba kuba yagera, cyane yuko ku bantu mutabizi ino filime iri gukinwa, hari igihe bigera ahantu bikaducanga. Nyamuneka tukajya muri comment tugasoma, tukareba ibitekerezo byanyu mwagiye mutanga kuri ino filime, tukisanga ibitekerezo byanyu aribyo byaduhaye uko tugomba kuyikina. Nyamuneka rero nawe ushobora kujya muri comment ukagira uruhare muri ino filime nziza, ndetse ukagira uruhare mu gukinwa kwayo, ukagira igitekerezo cyawe utanga, ukavuga ati wenda ndabona ahangaha bikwiye kuba byagenda gutya, ndabona ahangaha mukwiye kuba mwakosora iki, ndabona mukaduha igitekerezo cyanyu, kuko ibitekerezo byanyu ni inkuba ikomeye cyane, ndetse ibitekerezo byanyu biradufasha cyane ku rwego rutangaje, ku buryo ahantu nshobora kuba nakubwira wenda ukagira ngo ndimo ndakina cyangwa ndi kukubeshya. Gusa ibitekerezo byanyu ni inkuba ikomeye cyane, kandi ibitekerezo byanyu turabyubaha cyane. Buriya uwo utanze comment aba ari iy'agaciro, kandi turayubaha cyane ku buryo dufata umwanya tugasoma comment zanyu, tukareba ati se mwishimiye iki n'iki mwanenze. Niyo mpamvu bababwira ati mujye muri comment, nyaboneka mugire inama mugira Isimbi, kuko iyo nama ushobora kumugira ushobora gusanga ariyo nama akurikije, ugasanga abashije kuba yabona umwana. Kuko muri kubona ko Isimbi yabuze icyo akora, ndetse Isimbi abwiye Shitani ati ngiye kuba nemeye kuba nakora bya bindi twumvikanye. Se noneho Isimbi ari bwaze kubyemera kubikora, cyangwa Isimbi ari bwaze kuba yajya kuri polisi, ubundi agiye kuba yatanga ikirego avuge ko bamwibiye umwana, ndetse avuge ko umuntu wamwibiye umwana yamusabye ko bagomba kuba baryamana kugira ngo abashe kuba yamuha umwana we? Se noneho bigiye kugenda gute kanga noneho ibintu bigiye kurya, noneho kangahe ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane cyane yuko mugiye kubona kanga wita Isimbi agiye kuba yakwerekeza kuri polisi, ndetse mbere yuko ajya kuri polisi mugiye kubona ko Isimbi agiye kugerageza kwiyahura. Gusa yajya kwiyahura agatekereza yuko kuba agiye kwiyahura yaba akoze ikosa, ndetse yaba ahemukiye umwana we, ndetse yaba akoze ikosa ryo kuba yiyahuye atamaze gutabara umwana we cyangwa ngo abone umwana we. Akeneye ko mwumvise ko kino kigabo ngo ni Shitani cyavuze ko gicuruza abana, ndetse gicuruza abana b'impinja, ku buryo umwana wa Isimbi ashobora no kuba yaragurishijwe. Ese noneho bigiye kugenda gute ko Iribagiza agiye, sorry, ko ese noneho bigiye kugenda gute kanga navuga ko Isimbi agiye kuba yanyarukira kuri polisi, ubundi akabasha kuba yababwira ibyamubayeho byose? Ese nicyo kino kigabo ni Shitani kizabasha kuba cyafatwa, ubundi kibashe kuba cyatanga umwana wa Iribagiza? Ese oh, ariko Mana yanjye, ariko nashonje guys, mugire mukare subscribe nanjye mbone icyo kurya, kuko murumva nashonje ku buryo ngiye kubafungira nga nkababwira ati naho ubutaha, kuko murumva ndi kuvuga bikagorana kabisa, ukumva ko ndi kuvanga amagambo. Buriya hari umuntu wambwiye ati ngo iyo washonje ngo uravuga ngo ibintu bikagucaga, kuko nyine ngo ubwonko nta mbaraga buba bufite, imbaraga ziba zabaye nkeya mu bwonko, kuko uba utariye, ushonje, uri gutekereza ati ndarya ute. Gusa nyine ntabwo nashonje kuko nabuze icyo kurya kare karikaho aho naba ngiye kugondoza Imana kabisa, naba ngiye kubeshyera Imana, kuko Imana nta kibi itakoze. Niyo mpamvu nanjye mpora mbabwira ati muvuge amen amen, nawe ujya muri comment uvuga ati amen amen. Imana iba yakoze imirimo. Niyo mpamvu mbavuga ati nubwo nshonje, ntabwo nshonje kubona kuko nabuze icyo kurya, ahubwo nshonje kubera yuko ibyo ntetse biri gutinda gushya. Gusa mu minsi mike, mu minsi, ariko sorry, wumva nashonje biri kumvikana, wumva ndi kuvangavanga amagambo. Mu minota mikeya, wumva iminota nayishyize mu minsi, nayo banga iminsi mikeya biba byahiye. Ibyo biryo bibaho bihira mu minsi? Ntabwo bibaho, kereka hari nk'igitoki batazi uvuga ati nzajya ariko cyahiye, ariko mu minota mikeya ndaba nanjye ndi kurya. Ku bantu mutari rero, Imana irabwaze kuba yagira uko ibagenza kuko. ko Imana ifite byose, Imana itunze buri kimwe cyose, buri kimwe cyose usabye Imana wizeye. Hari akantu kari akaririmbo kavuga ati: "Warasenze ubura iki? Byose ko biri mubi ganza bya Nyagasani." Nawe warasenze ubura iki? Warasenze ubura iki? Wikwifuza, kwifuza ni icyaha. Ahubwo upfukama imbere y'Imana, uyisabe, uvuga ati: "Imana, mfasha mbone iki." Mfukamye imbere, nciye bugufi, uyereke ko uciye bugufi, ndetse uyisabe, ndetse nuhiga umuhigo ubashe kuba wawuhigura kugira ngo Imana iba izakomeza kugenda igusapotinga. Ese noneho bigiye kugenda gute? Kanga ibintu bitoroshye, kanga navuga ko ino filime yacu igiye kuba yakurikiza ku musozo, ndetse ibyo benshi mwe mumaze igihe kirekire mushaka kugira mubone, nababwire ko mugiye gutangira kuri, ndetse mugiye kubona yuko ahangaha ibintu bigiye kuba byaryo, ndetse Isimbi agiye kuba yabona umwana, ndetse Isimbi ibyishimo biri bwaze kuba byamunega. Gusa araza kubona umwana we ko yakoze ibishoboka byose, ndetse ari bwaze kuba yacira inzira, ari bwaze kuba yaciye mu nzira zishoboka n'izidashoboka, ku buryo ahangaha mugiye kubona ko agiye kuba yajya kuri polisi, ubundi akajya gutanga ikirego, akavuga yuko bamwibye umwana, ndetse umuntu wamwibye umwana we amuzi, ndetse anamukeka, kuko ahangaha mugiye kubona ko shitani nawe ibyo bigiye kuba byaranye, ndetse shitani kubera ibyo umwana wa Isimbi bigiye kuba byamugira ingaruka ikomeye cyane, ku buryo shitani nawe agiye kuba yafungwa. Ese namwe mwishimiye ko shitani yafungwa? No ijya muri comments tubwiye, cyane yuko na Rugemwe nawe agiye gutangira gukorwaho iperereza. Sine Rugemwa, polisi igiye gutangira kuza kumukoraho iperereza, ndetse bagatangira kumenya buri kimwe cyose, ndetse bakamenya n'ubugome bwose bwa Rugemwa. Akeneye ko navuga ko umugore wa Kamadi nawe agiye kuba yacika ahangaha, ndetse Kamadi ndetse na Mary bagiye kuba baza kumucikisha, ndetse bagiye kuba bateze intambara ikomeye cyane aho ngaho kwa Rugemwa. Akeneye ko mugiye kubona ko noneho ibintu, niyo mpamvu ari kubabwira ati ibintu bigiye kuryoha, filime igiye kuryoha. Ku bantu muri kuvuga ati ntabwo iryoshye, ahantu igeze ntabwo iryoshye, igiye kuryoha, nyaboneka igiye kuryoha ku rwego rutangaje. Aho ko ku bantu mwishimiye yuko Kamadi ndetse na Mary bagira ahangaha kwa Rugemwa, mugiye kubibona, kandi bari bwaze kuba bakorera agashya nyirantambara. Niyo mpamvu nababwiye ati ndaza kuba nababwira agashya kabashije kuba kabera muri ino filime. Gusa ndaje nkababwire mu kanya, babwira ukuntu byatunguranye cyane, agashya kabashije kuba kabamo, akari agashya kadasanzwe cyane. Nyabuneka abantu tuba turi kuyireba, ndabizi ko benshi muba mufite amatsiko, abenshi irangira muvuga ati mwaduhaye iminota, mwakongeye iminota. Ni benshi mwagiye mwandika ati se ino filime mwatubabariye byibuze mukayigira nk'iminota 40, k'iminota 30 ari mikeya. Mwabonye ko twagerageje tukayongera, tukayigira 30 n'ingahe, n'itanu, n'irindwi gutyo. Hari igihe dushyira na video ifite iminota mirongo filime, agace hari igihe tugashyiraho gafite iminota 40 ni, sorry, 37. Ariko nashonje, nashonje kabisa, kandi nsoze video njye kurya, ndagaruka mu kanya tugana. Nyaboneka niba ushaka kugira ngo umenye byinshi ndetse usobanukirwe byinshi kuri ino filime z'umusaraba, nta kindi kintu usabwa, reba aho hasi ahantu muri subscribe. Sorry, urumva ko kuvuga byananiye. Nyaboneka mukande subscribe kugira nanjye njye kurya, ubundi garuke mbabwira buri kimwe cyose. Kanda subscribe aho hasi, nurangiza ujye muri comment ugire igitekerezo cyawe utubwire uko ubibona, utubwire ibitagenda neza, ndetse utubwire icyo twabasha kuba twahinduramo. Mbabwira ko mbakunda cyane, ngiye kurya, ndagaruka mu kanya tuganira, kuko murumva ko nashonje, murumva ko ibintu bitameze neza. Gusa agashya ndaje nkababwire mu kanya. Niba warakoze subscribe ntabwo uraza gucikwa. Mbabwira ko mbakunda cyane kandi boza ku mutima. Ciao ciao.